Ese uyu munsi amafaranga araza kubonekara? Umwuga wanjye sinzira. We, ninde wapfuye? Ninde aje ni? Nimba ubanza umukiriya agiye kuza tu. Ikikora ukuntu umeze, ndumva nari bucyure ubusa agira ikincaho maze nkwereke. Ubundi si umuntu nakubona. Mbega we, hose ni Meze neza. Yes. Urama angahe? Naguha 5 hanyuma. Neza gusa nta Niba atari 15,000 ntiwongere kunkoraho. 15 igura isambu mu cyaro nawe ngo Urangereranya n'isambu? Ubutaka se ko wabuhinga wowe baguhinga? Mva mani, nyishyure nigende. Urashize none. Aha, ndumva uri mu kazi gateye neza cy'ukarama. Urimo kurya. Uteye neza. 15 ni byinshi ariko gabanya, gabanya. Nayo ngayo. Sha, 15 byose ni byinshi pe, urimo pe. Nyuma nyine ugomba kuyishyura. 15 ni byinshi. Ngaho reka nkugabanyirize, ishyura 12,000. 12 se? Ndaguha vasi y'10, ibindi bibiri nzabikozanira. Mbega! Murakarabye amafaranga baguhaye mujye kugura ibirayi, ujye kuyacuruzamo indaya. Gusa iyi mbwa ni iyahe koko uzanye? Mbwa nisiko. Yesu we, imbwa ni papa.